uko kubuzagurika rero ntabwo ari ubuswa bwabo ni uburyo bwo kurangaza abantu kubera ko bari kubona ko umupira uri kugana mu biganza bya Otani intambara iraganaho Otani zaba ariyo ifite icyerekezo cyayo mu biganza ni nabyo rero n'uyu ministri rubanye n'amahanga wa Romania aba yavuze mu rundi rurimi nicyo bavuga niho intambara igana ariko abantu bakibaza aba bantu koko bazatinyuka ku Rwanda n'igihugu gifite nuclear warheads ibihumbi bitandatu igihugu gifite igisirikare gikomeye igihugu kiri kurema andi alliance ese inyungu ni yandi ese ntabwo Amerika yaba iri gushora ibihugu by'ibinyaburayi mu mwuka w'intambara bikaba bizi mu ntambara bigashora mu ntambara bigamije kubiritura mu bukungu kuki icyo kintu abantu batakitaho kuko mu intambara gusa ibihe byiza nshuti mwese mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro byankuye mu rugiye Ive official nizere ko mumeze neza cyane mu byo mwerekejeho umutima n'amaboko nkuko bisanzwe mbangarutse kugira ngo tuganire amakuru atandukanye narabibabwiye nti uyu mwaka mugani wa mukuru wacu Bactino wakazi kenshi kandi gakomeye igihe cyose Imana izajya ibidutije ubuzima cyangwa se ubugingo tuzajya tubukoresha dushaka amakuru tunayabaha kandi rwose tuzakora ibishoboka byose kugira ngo duhinduke igicumbi cy'amakuru yizewe ntabwo NYO bizahinduka na rimwe umurongo w'amakuru abogamye wenda uzabona kuboga amashobora kuzakubona mu bitekerezo biherekeza amakuru kuko abari na byiza ko rimwe na rimwe abantu bamenye gutandukanya amakuru igitekerezo ku makuru ibyo bintu aba ari ibintu bibiri bitandukanye cyangwa se nisesengura bikaba bitatu nge rero kimwe mu bintu mutazanyumvanamo kubogama amakuru no gusesengura ibyo byose sinshobora wende igitekerezo cyo nshobora kuba umuntu bishobora guhura nuko naramutse cyangwa se namakuru ntafite ariko ubwo gusesengura ko nzajya nkurikiza yo mfite kandi ho rwose nta na rimwe nzabogama kusicyo mugomba mba kumenya nyine ntabwo isesengura rihinduka rimwe guteranyaho rimwe ngo bite bihinduka kabiri kubwizo mpamvu reka nkubwire ko uwitwa Vladimir Putin ku munsi wejo yararusimbutse yarusimbutse ate ni bimwe mu byo tuza kuganiraho ibihugu byo muri Baltic cyangwa se bizwi nka Baltic States byegeranye n'u Burusiya byatangiye kwirukana abarusiya batandukanye ni nako kandi ubwo Otani yateguye abasirikare ibihumbi 90 abo basirikare ibihumbi 90 bagiye gukora imyitozo simusiga mu buryo bwerura yuko bagomba kurwana n'u Burusiya nta banga rikirimo kuko na admiral cyangwa se umuyobozi mukuru w'itsinda rya gisirikare rya Otani ushinzwe technicity bitero n'ibiki witwa Bauer yabwiye abaturage b'ibihugu bya Otani ko bo bageze kure bitegura kurwana n'u Burusiya ariko ko abaturage nabo bazagira inshingano zikomeye kandi iyo ntambara ishobora kumara imyaka 20 ni ibintu byinshi byo kuganira rwose muri iki kiganiro ariko munyemerere mbanze ntumike hari abavandimwe bo muri SPTEC bafite computer nziza cyane computer za moko menshi atandukanye computer nshya computer zakoze n'amaccessoires yabyo aba ngaba bakorera mu mujyi imbere ya parikingi ya Beka maze rero ushobora kuba ukeneye maintenance ukeneye installation ku bantu mufite ama computer menshi mu ma offices aba ngaba baragufasha ibintu bikagenda neza cyane gira gutya ubagane cyangwa se ubandikire kuri 0788 86 25 48 ibintu byose bihite bikugendekera uko ushaka abo nabo muri SPTEC mba nkubwira ko
ibintu babishyira ku murongo rwose ukaryoherwa kandi ukamererwa neza cyane. Mukagera Neighbors ho bafite coffee shop ifite rwose coffee nziza cyane, kuko bafite barista wabyize ubifitemo ubonararibonye. Iyi ngiyi nkaba nkangurira abantu muba mutembera Ngoma Kigali, Kirehe Kigali, Tanzania Kigali, abava Kigali mujya muri byo bice mvuze cyangwa se musuye parike y'Akagera ni muhaca, mujye muhaca rwose mwifatira uduteka wowe twiza muhereye kuri yo coffee. Ariko ntimukibagirwe na burushete nziza batunga, bafite barbecue n'abamucoma beza cyane, bakokereza burushete y'ihene yokeje mu ihene z'inyarwanda zaragiwe mu mafamu ya Zandego na Asho. Ariko kondisiyo y'ahantu baragira ihene zabo kuko baraziyororera na hantu haba hari bwa butaka nyine bwiza cyane bwa burimo urwunyunyu, ibyo bigatuma zigira burushete iryoshye cyane. Bahamagara cyangwa ubandikire kuri 0788081635 06, ubundi noneho ngiye nyuma yo kuryoherwa uzanshime nyuma. Reka twinjire mu kiganiro. Natangiye mbabwira ngo uwitwa Vladimir Putin ku munsi w'ejo yararusimbutse. Ejo wari umunsi w'ibitero bikomeye cyane by'Uburusiya kuri Ukraine, ariko ni nako byari ibitero bibi cyane kuri Russia. Ukraine yagabye ibitero bitandukanye mu mijyi ikomeye mu Burusiya, bagaba ibitero Belgorod, bagaba ibitero St Petersburg ahavuka Vladimir Putin, ndetse bikavugwa ko hari na drone zahanuwe zageze mu murwa mukuru Moscow. Putin yarusimbutse ate rero? Putin afite urugo rwe rundi ruba St Petersburg. Amakuru akavuga ko Putin yari yahavuye mu gitondo na hantu hitwa, iyo nyubako ya Putin yitwa Vardai, iherereye mu kaji kari hagati ya Moscow na St Petersburg kitwa Novigorod. Zimwe muri drone zarashe St Petersburg zanyuze hejuru yaho. Utagira ngo ni nko kuva Nyamirambo ujya kurya nyuma, oya, ni muri kilometero zirenga 1000 uvuye ku mupaka wa Ukraine n'u Burusiya. Ibaye menace ya gatatu ikomeye ku buzima bwa Putin mu gihe cy'imyaka 2 kuva ino ntambara ya Ukraine n'u Burusiya yatangira. Ubushize hari indege zageze kuri office ya Vladimir Putin Kremlin barazihanura, ariko zahageze ku rwego ama debris cyangwa se ibimanyu byazo byizo drone bimwe byagwaga mu busitani bwa cyangwa se hafi y'ibiro bya perezida, bikanavugwa ko yarukotse undi mutego w'uburuzi bwari bwoherejwe mu rwandiko, ariko akanga kurusoma. Umuntu wari umusomeye umwe mu bakorana nawe akaita agira irritation akamererwa nabi, ibyo bikakwereka ko Putin mu gihe we yaba yarananiwe kwica Zelensky cyangwa se byaratinze kugera kuri uwo mugambi, kuko na Zelensky mu minsi yashize abankurikirana bagejejeho icyo cyegeranya aganira na Desani, ababwira ko amaze kurokoka ibitero ku buzima bwe mu gihe cy'imyaka 2 birenga 6. Urumva ko na Putin ntabwo yavuga ngo ari safe, gusa ntabwo ushidikanya n'umwe mu bantu barinzwe cyane. Byonyine no kuba ibyo biba ntibigeze ku iherezo ry'ubuzima bwe, nibishimangira ubwirinzi ndetse n'ubushongore n'ubukaka babagabo baba bafite mu bijyanye n'umutekano wabo. Nibyo ngibyo, icyo ni ikintu nababwira. Ubwo ukamenya ko bijyanye n'uburyo intambara iri kugenda ikomera kandi iba mbi, ibihugu byo muri Baltics byegereye Uburusiya, uretse kuba bimwe muri byo byarafunze imipaka n'Uburusiya, ibindi biri kugenda byongera ingufu mu gisirikare binakira intwaro zitandukanye ziva mu bihugu byo muri Otani, byatangiye kwirukana Abarusiya babibarizwamo. Maginga ya Abarusiya bagera kuri 985, ubwo kuvuga 1000 bamaze kwirukanwa. Barirukanwa mu bihe ibi bihugu bigenda bitaka guterwa na Putin cyangwa se guterwa n'u Burusiya, ariko Abarusiya bakabwatire kamurarira se mwabonye iki? Ibyo byo kubatera mwivugisha ni mubivemo, nta gahunda yo kubatera iri nonaha,
ariko no Burusiya bugakora imyitozo cyangwa se bugakora ikimeze nko kwitegura intambara n'ibi bihugu. Icyo nshaka kuvuga ni iki rero? Kuri no shuro hari ibintu dushora kuba ducira inkera kandi ari urukonde. Ubu tuvugana ejo ndi nari kubabwira ibihugu bigera kuri 23 busanzwe biri mu itsinda ry'ibihugu 50 nge nita branche ya Otani byahuriye mu Bufaransa mu bijyanye no gukora igisirikare gihuriweho ariko no kunonosora ibijyanye na artillery cyangwa se kurasira kuri imyitozo ikabera mu Bufaransa ariko irimo n'umugaba w'ingabo na ministri w'ingabo ba Ukraine muri inspection cyangwa se mu kugenzura ibyo bikorwa ibyo bikabera hariya abangaba babireba bamwe bati ni bisanzwe ibihugu bisanzwe bifatanya ubu tuvugana mu buryo buri official Otani yamaze gutangira imyitozo y'abasirikare kabuhariwe ibihumbi 90. Iyo myitozo igomba kubera he? Igomba kubera muri Baltic States ha handi abasirikare bamaze iminsi barundwa n'intwaro ha handi bari gufunga imipaka n'u Burusiya mu bihugu bimwe ha handi bari kwirukana abaturage ba Burusiya. Ibingibi nico gikorwa cy'ambere kibaye gikomeye mu buryo bw'igisirikare gikozwe n'ibihugu byo muri Otani cyangwa se niyo mobilisation ya mbere ibayeho mu mateka ya Otani nyuma y'intambara y'ubutita. Nta na rimwe byari byarigeze bibaho ko ibihugu bya Otani bishobora guhuza ingufu kuri uru rwego, bishobora kwiyegeranya, bishobora kwegerana mu mugambi wo kurwana n'u Burusiya cyangwa se kubwegereza intambara kuri uru rwego nyuma cyangwa se mbere y'intambara y'ubutita. Ibi biratwegereza kuri ya ntambara, biratwegereza kuri cya gitekerezo cy'uko Burusiya rwose kurwana n'ibi bihugu ntabwo biri far from near. Oya, ni ibintu bishoboka cyane. Ibi rero uwitwa Sergei Lavrov, ministri w'ububanyi n'amahanga w'u Burusiya, yabyitegereje arangije arababwira yakoresheje ijambo rimeze nka rya rindi ry'ikinyarwanda ngo mwidukanga. Rwose gutyo ni nka ari nko kuvuga ikinyarwanda ngo mwidukanga, do not threaten us. Yavuze ko u Burusiya ibyo bubibona kandi bubizi kandi ko bishimangira ukwenderanya kwa Otani ku busugire n'ubudahangarwa bw'u Burusiya. Ariko Sergei Lavrov ashimangira ko u Burusiya bwiteguye kandi budafite ubwoba ko budatewe impungenge n'iyo myiteguro ikomeye ya Otani. Igikomeye ni iki rero muri uko kwitegura cyangwa se muri uko kwisuganya bagenda begera igihugu cy'u Burusiya kandi none banashimangira mu buryo bweruye ko babibona ko igihe kimwe mu minsi ya vuba aha bazarwana n'u Burusiya. Kubyumva neza wabyumva wumvise nk'amagambo ya uwitwa Admiral Rob Bauer. Uyu nguyu ni umugabo navuga ngo ubundi tuvuga umugaba w'ingabo za Otani ariko niwe ukuriye ibikorwa bya gisirikare muri Otani. Uyu nguyu witwa Rob Bauer n'umudaci yabwiye abanyamuryango ba Otani, abanyapolitiki, abaturage b'ibihugu byo muri Otani ko nta kabuza intambara ya Otani n'u Burusiya ishoboka. Arangije arababwira ngo abaturage namwe mube mubizi muzagira uruhare. Yashimangiye ko hagomba kubaho imyiteguro n'imyitozo idasanzwe kubera yuko u Burusiya nta yandi mahirwe bugomba guhabwa uretse guhagarikwa. Namagambo nasubirwamo na ministri w'ubanyi n'amahanga wa Polonye birangiye yavuze ikintu ari nacyo nshaka kwitsaho. Yavuze ko intambara
uburusiya bushobora kurwanamo na otani ari intambara bagomba kwitegura ku rwego bashobora no kuyirwana imyaka 20 bagifite ubushobozi bwo kuyirwana imyaka 20 bisobanuye iki bisobanuye ngo igihe intambara izatangirira umubyeyi uzabyara uwo munsi ashobora kuzabyara umusirikare uzarwana iyo ntambara ni intambara ishobora kuba igihe kirekire ni intambara izaza igasumba isi ya mbere igasumbi ya kabiri zose nta ntambara yigeze igeze iyo myaka kiritsi y'ubutita itarimo kurasana gukabije yo navuga ngo yatwaye hafi imyaka 60 50 n'imisago ariko izizindi nta yindi ntambara yigeze igeze iyo myaka mu ntambara zavuba hari izindi tuzi zakera zitwa guerre de santa zo zabayeho hari z'imyaka 10 hari z'imisi 6 hari z'amasaha ariko no kuvuga ngo otani n'uburusiya bari kudutegurira intambara ishobora kuzaba ndende mu mateka y'intambara zo mwisiteye imbere ntabwo nshaka kwihutira kukureba ibijyanye n'urwego rw'ibikorwa kirimbuzi bishobora kuba muri iyi ntambara ibyo byo ntakabuza kuko imwe mu ntambara ziruka zikomeye twabonye z'isi nuko ndavuga ubwiya kabiri igihugu cy'igihangange cyakojejwe aho kitatekerezaga kiravuga ngo ntabwo ari uko ibintu birangira ku ruhande rw'umuntu utunze intwaro kirimbuze kirazikoresha n'igihe ibi bihugu byahuza amaboko ku Burusiya bigashobora uburusiya Burusiya nibwo bufite nuclear warheads nyinshi mwise ibyo nabyo biri mu bintu bishoboka ko zakoreshwa ariko nge si cyo nshaka kuvuga iyi ntambara niramukibaye azaba ari amahirwe yandi ku bihugu by'isi by'umwihariko ibihugu bya Afrika nibi bihugu bya Afrika bicanye ku maso nicyo gihe cyo gutera imbere no gukira nicyo gihe cyo kubabara bikamenya yuko inkunga buryo ari uburozi none bikavuga bitoke we are moving out tugiye kwiyuburura dukore mu buryo buteye ubwoba ntabwo tuzongera gutegereza kimuhana tugiye rwose kwiteza imbere ibiba bibi tugiye gukira tugiye gukora ibintu tutigeze dukora na rimwe mu mateka nuko ibihugu nka Canada byateye imbere nuko ibihugu nk'Ubushinwa byateye imbere nuko ibihugu nka Brazil byateye imbere ni ibihugu byagiye bicunga ibindi bihugu biri kurwana birakora kandi intambara niyo wajya kwitegereza mu bushakashatsi bwa Baba Vanga niyo akitegereza mu bushakashatsi bw'abantu batandukanye ni intambara ndakubuhanuzi ubona ko bari baravuzeho ubwo ariko mugiye tutarayitangira ya Ukraine n'Uburusiya yirakomeje irakomeje kuri inshuro ubufaransa bukaba bwageneye Ukraine hamabombs 50 gusa ariko izo ni bombe zikomeye cyane biri muri wa mugambi nababwiye yuko Amerika yashyize igitutu ku bihugu byose byari biri kugenda biguru ntege mu gufasha Ukraine nyuma yuko babonye neza ko kutayifasha nibyo bibi cyane ku Burusiya kandi koko kuri icyo gice abo muri otani bafite ukuri Burusiya nibumara gufata Ukraine kuko ejo ubwo barabitangaje rwose Dmitry Medvedev umujyanama mukuru wa Putin mu bijyanye n'umutekano wanabaye perezida wa Burusiya wagakingirizo mu gihe cy'imyaka 4 yavuze yuko ahazaza ha Ukraine hagiramiwe ko ibintu ari bitatu Ukraine izavaho Burundi komekwa ku Burusiya ko atabona Ukraine izakomeza kuba Ukraine yari sanswe iriho mu gihe Ukraine yo irota kuba Ukraine yo muri 91 ibyo biri mu biri gutuma intambara guhera turi kwinjira mu minsi ya bonani yararushijeho gukomera cyane rero igitutu cy'Amerika kikaba kiri gutuma ibihugu byinshi nibirimo ibyari byaravuze biti oya ibi by'inkunga twatangaga ariko tube tugabanyije kuri ubu biri kwisanga nta yandi mahitamo biri kwisanga nta kindi bigomba gukora uretse gukora ibishoboka byose nyine Ukraine igahabwa imfashanyo Ukraine igahabwa inkunga ihagije ishobora gutuma Ukraine yihagararaho imbere y'Urusiya nubwo bigisa nk'ibigoye otani nayo ikabibona ko ufasha Ukraine ari yonyine ndavuga ngo otani rwanira inyuma biragoye niyo mpamvu nk'ejo
ubungo ufaransa abategetsi babwo bari kugitutu cyo gusobanura uburyo abasirikare mu Faransa babwe mu ntambara ya Ukraine kuko Rusiya ejo bwasohoye amashusho yabo bwita abamerisenere b'abafaransa ubufaransa ribyo byabaye ikibazo ku banyapolitike bagomba kwisanga basobanura ibyo bintu ubwo kubatangiye kuvugwa ifuza abafaransa ziyongera kubongereza abanyamerika n'abanyapolonye nikikwereka ngo OTAN irahasanzwe ariko kwaza rwihishwa mu buryo buteruye bituma idatanga umusaruro nk'uwo yakabaye itanga muri iyi ntambara akaba ari byo bituma abantu bavuga batoke banze igihe kigeze ngo OTAN ize mu buryo bweruye rero ku Rwanda kwa OTAN n'Urusiya bikabyara ikintu kibi kirenze ibindi abantu bari biteze ariko bavuga ngo ibihugu bishobora kuzabibyaza umusaruro ibihugu bizaba biri serious bizabibyaza umusaruro ubwo ariko icyo ntari nababwiye nuko Ukraine mu bitero byayo byejo yangije ububiko bukomeye bw'amavuta cyangwa se bwa oil muri mu Burusiya birimo bintu byarakaje Putin cyane ku rwego uyu wabaye umunsi wa inspection kureba ibyangijwe naho nibwira ko bashobora kuza gutegura retaliation cyangwa se ukwihorera ku rwego rukomeye cyane reka tugire gucya iki kiganiro tugana ku musozo tubabwire ko uwitwa Rumita Theodora Odebusku uyu ni ministri w'ubanye n'amahanga wa Romania nawe yatangaje ko ibihugu by'Uburayi ndetse na OTAN bigomba gukora ibishoboka byose ibishoboka n'ibidashoboka Ukraine ntitsindwe intambara yakoresheje ijambo ngo Ukraine must strategically defeat Russia nokuvuga ngo byaba mu buryo buziguye cyangwa butaziguye Ukraine igomba gutsinda Urusiya ariko ubirebye mu zindi ndorerwamo igisobanuro nuko ibihugu bigomba gutanga ubufasha burenze ubuhari kugira ngo Ukraine itsinde ku munsi wejo ari Davos mu Busuwisi mu kiganiro n'abanyamakuru perezida Volodymyr Zelensky we bwose yarababwiye ati gutsinda Urusiya biragoye dore mw'abantu mwe nta ntwaro dufite intwaro ziradushirana kandi kuvuga ngo turirahinge ku ntwaro tuzikorera ntibishoboka nyamara he's the same person mu minsi yashize yavugaga ko no mwaka wa 2024 Ukraine izabasha kwikorera intwaro zo mu bwoko bwa drone cyangwa se indege zitagira abapilote miliyoni minisitiri w'ubanyi n'amahanga wiwe Dmitry Kuleba niwe watangazaga umusirejo ko uwatsinda amatora uwo ari we wese muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bo ntacyo bibabwiye bazabasha kubaho bazabasha gusurvivinga bazabasha kwihagararaho na cyane ko amagara barengera arayabo uko guhuzagurika rero ntabwo ari ubuswa bwabo ni uburyo bwo kurangaza abantu kubera ko bari kubona ko umupira uri kugana mu biganza bya OTAN intambara iraganaho OTAN izaba ariyo ifite icyerekezo cyayo mu biganza ni nabyo rero n'uyu ministri w'ubanyi n'amahanga wa Romania aba yavuze mu rundi rurimi n'icyo bavuga niho intambara igana ariko abantu bakibaza aba bantu koko bazatinyuka ku Rwanda n'igihugu gifite nuclear warheads ibihumbi bitandatu igihugu gifite igisirikare gikomeye igihugu kiri kurema andi mariyanse ese inyungu ni yandi ese ntabwo Amerika yaba iri gushora ibihugu by'ibinyaburayi mu mwuka w'intambara bikaba bizi mu ntambara bigashora mu ntambara bigamije kubiritura mu bukungu kuki icyo kintu abantu batakitaho kuko mu by'intambara gusa abanyamerika bazi imbaraga z'Urusiya barazizi neza kandi barabizi ko aribo bagize OTAN ku gice kinini noneho umubanzi bose Amerika ifite Urusiya nibwo bwonyine bahana umupaka bisobanuye ngo ni nabwo buhari bufite ubushobozi bwo kuba bwarasa Amerika iyi ntambara irashoboka ngiye nkurikije ibyo batangaza iri vuba ahubwo tukurikije ubuhanuzi irahari ariko se mwe murabona ariya none murabona ariya vuba cyangwa ibintu bigamije ikindi nuko nguko nifuje gusoza ikiganiro ndabashimiye cyane abo twabanye inshuti z'akadasohoka by'umwihariko abantu tubana kenshi
Reka tuze gusubira mu bindi biganiro yakoze cyane Jean Paul wamfashije kuri technique ye nitwa Yves Nkuyemurugenyi mugira umujinya kandi ni murakare.